Murukosani mwama ko biryoshye. Obri, wagiye koza iriya sahani. Ah, ngo koza isahani wose ntabwo ubishoboye, ngo nimba waracitse amaboko. Kandi nta n'amazi ahari. Nta n'amazi ahari, nimba waracitse amaboko ngabi. Ugize ngo iki? Eee, nari mbyiteguye. Se mwana, ko nta kintu ukora? Ah, nese ubwo urukumva nakora iki mfite bashiki banjye babiri? Reka ye. Nta kintu nakora, si abakobwa se? Urimo satani. Ah. Ese ndabavunisha nusi nawe ibaze nyine, ubu nakoza ibyombo umukobwa yicaye hariya, ubu sinakubura umukobwa yicaye hariya, nta nubwo najya kuvuga ikintu nkora ni ukugenda. Oh, shit. Noneho mfite mushiki wanjye uzi guteka sha, kuko nyine iyo ari guteka akunze kubijabura, nawe undi ari guteka ariko uzi kuba ntamesera sha. Reka ye. Ajya ngo Ese mwana, ejo wowe nta kintu ukoze? Nkoze iki? Umva, iwawe nta kintu ukoze? I'm telling you. Njyewe nyine barambwiye ngo ngende noza isahani, ntabwo na umukobwa se ubu yakubwira ngo ugenda woza isahani ngo ubyemere? Kubera iki tutayoza? Impamvu rutayoza ni uko nyine umukobwa yaje kunsuzugura, noneho undi arambwiye ngo njye kuvoma. Umukobwa ni ukora imirimo wenyine. Nose abakobwa babiri nyine nanjye agahungu kamwe, urukumva nyine uzi imirimo ntabwo ari kubafasha. Muzayigabane mwese imirimo. Aho ko ndi kumva nanjye gusoma ndebe niba bayishije. Nta kibazo. Aha kuva bari gukoza isahani bagereye igihe we. Aha. Ngenda kuko numva ibya Ah, sister, ndi kubona muri koza isahani mwama ko biryoshye. Ese ko mwana yari duke, ntabwo twaduhagije? Ni duke, ubwo se ushatse kuvuga iki? Look at my face. Jya kurya aho wiriwe. Ngo njye kuryaho nirigwe, nandi umwana wanyu, nandi umwana wanyu, naribisha nandi umwana wanyu. Genda usibe aho wahinze.